Hello guys, nizere ko mumeze neza, nishimiye kubana namwe kuri uyu munsi, ndashimira abantu bose mumaze gukora subscribe kuri YouTube channel yanjye, aho mbagezaho ibiganiro bijyanye n'ubuzima bw'abana, ese ni iyihe mikurire myiza umwana agomba afite, ese ni izihe ndwara zikunda kuboneka mu bana, n'ibimenyetso umubyeyi agomba kubona ku mwana, akamenya ko uwo mwana akeneye ubufasha byihutirwa. Umuntu wese utarakora subscribe ndamushishikariza gukora subscribe kugira ngo tujye tubana ku biganiro byinshi mbagezaho bijyanye n'ubuzima bw'abana. Murakaza YouTube channel yanjye yitwa Learn with Dr. Olive. Nukuri mukore subscribe, musharinga inshuti, musharinga abamama kugira ngo ibiganiro mbagezaho bijye bibagira umumaro kandi bigere ku bamama benshi bashoboka. Ndashimira buri muntu wese umaze gukora subscribe, Imana imuhe umugisha. Uyu munsi ndashaka kukubwira ibintu by'ingenzi umumama agomba kureba niba ufite umwana uri munsi y'amezi 6. Ese nk'umumama wabyaye, umumama ufite agahinja se, ni ibiki ngomba kwitaho mu mikurire myiza umwana agomba kuba afite ari munsi y'amezi 6? Ubundi umwana wese ukivuka ni ingenzi yuko agomba guhita yonka ibere, nibuza mu isaha imwe umwana wose umeze neza nta kibazo afite, n'umubyeyi nta kibazo afite, ni ngombwa yuko atangira konsa umwana we nibuza mu isaha ya mbere. Ese ni ukubera iki umwana agomba konka mu isaha ya mbere? Umwana ni byiza ko yonka vuba kandi byihuse akivuka, kuko amashereka ya mbere aba arimo intungamubiri nyinshi, akaba arimo n'abasirikare benshi bafasha umwana gukura ndetse no kugira ubudahangarwa ku ndwara zimwe na zimwe. Izo ndwara harimo indwara z'ubuhumekero, indwara z'amara. Ni ingenzi rero ko umwana yonka amashereka ya mbere nibuza nyuma yo kuvuka. Umwana rero iyo amaze kuvuka, umwana wonka neza, nibuza dushishikariza umumama konsa umwana inshuro 8 ku munsi. Umwana azirengeje nta kibazo, ariko umwana agomba konka inshuro nkeya 8 ku munsi, kandi nibuza akamara iminota hagati ya 15 na 20 ari ku ibere, kugira ngo abashe guhaga neza, umwana akure neza, yongere n'ibiro neza, bimufashe gukura byihuta. Noneho umwana ugomba kugenda umenya se umwana wanjye ariyongera ibiro neza. Umwana nibuza nyuma y'umunsi wa 10 aba agomba kwiyongeraho amagarama 30-40 buri munsi kugeza ku mezi 6. Ni ngombwa rero yuko umubyeyi agomba kumenya niba umwana we ari kwiyongera ibiro neza nk'uko bigomba. Ese umwana ni gute namenya yuko ibiro bye bihagije? Ubundi umwana agomba kugira amezi 5-6 amaze kwikuba kabiri y'ibiro yavukanye. Nimba yaravukanye ibiro 3, agomba kugira amezi 5-6 afite ibiro byikubye kabiri. Bivuga ko yakagombye kuba afite nibuza ibiro 6 nimba yaravukanye ibiro 3. Ni ingenzi rero ko umubyeyi abimenya kugira ngo amenye neza niba umwana we ari gukura neza. Ikindi, umwana agomba gukingirwa inkingo zose zagenwe umwana agomba gufata. Nk'uko mubizi, umwana agomba kugira nibuza iminsi 14 yarangije gufata inkingo zagenwe kuri iyo minsi. Hanyuma yagira ukwezi n'igice agafata inkingo zagenewe uko kwezi n'igice. Yagira amezi 2 n'igice ukongera ukamukingiza. Yagira 3 n'igice ukongera ukamukingiza. Ese ni ukubera iki umwana aba agomba gukingirwa? Ni ingenzi ko umwana akingirwa kuko tuba turi kumurinda kuba yahura n'indwara zimwe na zimwe zikamuzahaza ziterwa n'izo ndwara baba bari gukingira umwana, cyane cyane iz'ubuhumekero, iz'impiswi. Ni ngombwa rero ko umubyeyi akingiza umwana we neza kandi ku gihe, kugira ngo arinde umwana we kuzarwaragurika
izo ndwara. Ikindi ugomba kwitaho nk'umubyeyi ni isuku. Nimba uzi ko ufite akana gato, ni ingenzi yuko wowe mubyeyi ugirira isuku umwana wawe, nawe ubwawe ukigirira isuku kugira ngo umwana umurinde indwara zose zituruka ku mwanda. Ikindi kintu cy'ingenzi, nimba uri umubyeyi uri konsa umwana, ni ingenzi yuko ureba imirire ufata. Ese ni ibiki ufata? Ese ibintu ufata birimo intungamubiri zihagije ku buryo zifasha n'uwo mwana? Ni ingenzi rero yuko ufata indyo yuzuye kugira ngo n'umwana abashe kubona indyo yuzuye cyangwa abashe kubona intungamubiri zose zimufasha gukura neza kandi byihutirwa. Rero mubyeyi, ndagushishikariza kwita ku mwana neza kugira ngo agire imikurire myiza. Habaye hari ikibazo ufite cyangwa hari icyo mwumva twabasobanurira, wakandika muri comment kugira ngo tujye tumenya se ni ibihe biganiro mukeneye cyane cyangwa ni ibihe mukeneye gusobanukirwa cyane, bityo tubafashe gusobanukirwa imikurire y'abana banyu bacu kugira ngo bakure ari abana bafite ubuzima bwiza. Ndagushishikariza gukora subscribe kuri YouTube channel kugira ngo ujye ubona ibiganiro byinshi bijyanye n'ubuzima bw'umwana, kandi turusheho kugenda tugira ubumenyi n'uburyo bwiza umwana akwiye kwitabwaho kugira ngo agire ubuzima bwiza. Please do subscribe. Murakoze.